Jana tukanyura bagirisha Valentine. Valentine ese n'umwe atugira aho byatangiye ko mugeze. Umuntu yatangiye arwara mubwiye kujya kwa muganga aranga. Watangira utubwira akunywa korana kugeza akoze ibyo. Ibyo twe tumaranye amezi abiri. Naje nabundi nene nahaje ku itariki 29 z'ukwa 10. Ubwo we yafashwe kuri esheshatu zo kwa mbere nibwo byagaragaye ariko yaramaze iminsi ameze nk'urwaye ariko amubwira kujya kwa muganga akabyanga noneho bigeraho yikubita hasi gutyo ariko yanga kujya kwa muganga noneho birangira agagaye aragagara ajya muri koma nashatse abantu baramunteruza tumujyana muri clinique biranga tumujyana imasaka biranga tumujyana Kanombe kiri muri koma Kanombe muri koma yamazemo ibyumweru bitatu ubwo ari muri koma nibwo naje mu rugo mpasanga impapuro esheshatu zavugaga uko we azi ko agiye gupfa zavugaga asaba uko azahambwa mu Rwanda ariko bibageze abazamutwika batamushinguye ariko agashaka ko bitari kugera iwabo ahavuka mu Bubiligi yashakaga ko bamutwika nicyo we yashakaga ko leta y'u Rwanda imutwika nuko ubwo gere bwo namugejeje kwa muganga bo bakoze nyine ibyo bagomba gukora tumaramo ayo mezi abiri kwaje kuwa kane washize nuko byagenze none kugeza uyu munsi we icyo ari gushaka gutaha yarambwiye ati warakoze warandwaje byagenze uko bya we abyita gisida ntabwo yumva ko yarwaye aba yumva ari gisida ntanubwo yibuka ko izo mpapuro yazanditse byose abyita gisida none zari zanditse mu gifaransa none ubu ari gushaka gutaha agasubira iwabo aragira ati nshobora kuguma inaha nkanapfa ati nakoreye amafaranga ariko nta kintu byagize gute byamaze ariko mu mpapuro ho icyumvikanaga cyo yarababajwe nuko atabana n'umugore yari yarashatse ariko kutabana n'umugore yari yarashatseho byo nta kintu mbiziho nge n'ubundi naje nsanga nta uhari ubwo rero kugeza kuri isaha we nuko ashaka kwitahira n'umunyarwanda avuka Kimironko impamvu bari batandukanye yari yarigeze kumbwira ko umugore we yarwaye agira ikibazo mu mutwe ariko ageze ikibazo mu mutwe aravuza na Karayesi na Faisari na he hose bajyana mu masengesho biranga hanyuma iwabo w'umugore baza gutwara umuntu wabo bamumutwara nyiri umugabo atagira gute atabishakaga ni ukuvuga ngo we icyo yashakaga agira ngo agumane n'uwo murwayi nk'uko yari yaramushatse nicyo cyatumye rero akora ibyo byose yaramaze igihe kinini kuko yambwiye ko yaje muri 98 ubwo urumva yaramaze imyaka 20 bagumye babona malariya yagiye ku bwonko ariko ubwo najyanaga y'izo mpapuro bo bakoze checking bashakisha ko hari n'ibindi yanyweye noneho bakabibura ariko bakurikirana za mpapuro bakamutera imiti kugira ngo barebe ko hari byanyweye koko niyo mpamvu yatinze muri koma yewe urumva yamaze muri koma ibyumweru bitatu yarasinziriye atari yavayo ahaviriyeyo nabwo byaragoranye bigumya biba bibi cyane ejo akaba yagiye ejo akagaruka ariko baragumye baragerageza ubu yarakize yitwa Winkle Erwin ava muri Belgique mbo ubundi ukurikije impapuro ushobora kuvuga uti niba yari anafite na malariya ariko hari n'ibindi yari yakoze kuko uribaza ati kuki atayashakaga kujya kwa muganga kuki yumvaga ko kujya kwa muganga atabishaka atabyemera akumva ko noneho impapuro bazazibona ari uko yapfuye ukibaza rero uti we ubwe niba yarumvaga arwaye bisanzwe yagombaga kwemera kujya kwa muganga niyo mpamvu ntekereza ko hari n'ibindi bintu yari yageze gute yari yanyweye nuko nguko ibintu bimeze arishakira ku giti cye gusubira iwabo cyangwa we ubwe niwe ubishaka
ubwe ni ubishaka kuko haje kugera aho ku bitaro biba ngombwa amafaranga yo kwishyura ibitaro biba ikibazo bibaye ikibazo twagomye ku bitaro bigera ubwo ambwira ati passport yanjye uzagira ute uzayihisha ndamubwira ndamwihorera ntago nabyitayeho nari nyibikanye n'iyanjye ubwo ngubwo bigeze aho ya bitaba ibitaro byitabaje ambasade ambasade ntiyagira iki bikoraho ubwo we sinzi ukuntu yakomenekanye n'iwabo ntago nzi ukuntu byagenze baba ari bo bagira gute bishyira ibitaro bishyuye miliyoni zigera muri zari zirindwi n'ibihumbi magana arindwi n'amafaranga magana ane na makumyabiri n'uduceri hejuru nizo bishyuye ubwo dusohotse ibitaro tugeze mu rugo arambwiye ati warakoze ati rero ati ubungubu ndashaka gutaha ati mfite ibyumweru bibiri ndashaka gutaha nshobora kugumira nkanapfa ati amafaranga yawe ayo wakoresheje n'amezi byose nzabiguha ati ubundi nanjye ntahe nsanga umuryango ntacyo ndi gukora inaha ndamubwira nte ni nta kibazo ndamubwira ariko ntago nagutaha ibintu ni bibiri ugende cyangwa amenye ko uri hano arambwira ati ntacyo ubwo ngo rero n'ubundi ntarakira neza ushobora kugenda ukabona afashwe n'isereri yarahinyagaye mbese bisaba ko uguma umurebareba ariko yikundira agacupa yikundira akamitsingi ubwo ni ukuvuga ngo tukigera mu rugo yahise ambwira ati mfite inyota ajya kunzanira mitsingi ubu nyine nahise ngenda amazonera ebyiri aranywa mbajije dogiteri arambwira ati niyo ngera kuzikwaka nyinshi umwihorere ati kandi umucunge ntiyongere kunywa itabi ryo yarivuyeho mu mwanya w'itabi asigaye arya shikarete mbo ntawamenye buriya ashobora kugera iwabo kubera ko ari iyo umuntu ari iwabo aba ari iwabo ashobora kubera neza kubera ari iruhande rw'iwabo urw'umuryango urw'abamwitaho gutyo urumva ashobora kumera neza nanone bishobora kuba bibi cyane kubera ko akiri muri cya gihugu yagiriyemo ikibazo cy'uko atabana n'umugore we ntabwo ari uko igihugu cyamubereye ikibi ahubwo we ubwe niwe ibibazo bye nibyo byatumye aho uwo ari we kuko ubu ngubu twasanze arimo gukora cyane nawe arimo kugurisha ibintu bye amafaranga ashaka yo kukwishyura cyangwa nayo kwibona tike yo kumusubiza amafaranga ashaka sinzi ngo afite utuntu akeneye tuke kwishyura iwa yo gutaha iwabo papa we yarayimuhaye kuko nyine bamuhaye yo kwishyura ibitaro ngo ntabwo ari n'imbara yo kunyishyura n'imbara yo kwishyura nyir'inzu ntabwo mbizi ubwo hagati aho niba ufite igisubizo cy'impamvu ari kugurisha ibintu bye kimwe n'uko buriya wenda ntashaka no kubisiga azataha ryari umunsi nyirizina simwuzi ariko umunsi wa nyuma nzi ni ku wa gatatu nibwo azatanga inzu mbo n'abatanze avanse ku byo baguze nibwo bazaza kubitwara ubwo rero ni hagati yo ku wa gatanu cyangwa ku wa kane umunsi umwe muri yo niko ndi kubikeka nkurikije uko agenda abwira abaguze ibintu gutyo niko ndi kubitekereza ese wowe ubungu ukaba wishyuza amafaranga ibihumbi magana atatu arabyemera njyewe ntabwo twari turambanye urumva ntaje mu kwa cumi ukwa cumi gushira mpamaze atatu n'amezi atatu ibihumbi mirongo itanu ariko nyine muri uko kurwara kwe hariyo nagiye nguzaguza abavandimwe kuko niba yararwaye nta byo kurya byari bihari byari ngombwa ko ndya byari ngombwa ko mugeraho byari ngombwa ko ngira udukoresho ngura two kwa muganga kuko yari indembe ntabwo nari kumwaka amafaranga kandi arwaye cyane ko atanavugaga kuko yari ari muri koma hari ibikoresho bimwe na bimwe bakoreshaga ariko mvuye kubigura hanze y'ibitaro ibyo byose yemeye kubigurisha yarabyemeye ntabwo ubona ko azakwambura cyangwa mbo nta masezerano dufitanye ariko ubwe na nimugoroba nibwo yambwiye ati amafaranga yawe ntugire ikibazo nzayaguha ariko niyo yakwambura nta kintu wavuga ese afite imyaka ingahe
yavutse 39 afite 50. Mene mukuru. Ese ibintu byose kuva umaze kubibona byakwigisha iki ndabona nabi kuze cyane cyarumukobwa cyo niboro mu mama n'iki byakwigishije. Aha ikintu byanyigishije ntago ari uyu munsi byakinyigishije nuko uti we ntabwo yitekerejeho ngo yiyumve ko ari umuntu niba uwo mugore baramujyanye ko arwaye we ntago yumvise ko umugore agiye abo kandi nta kindi kibazo afite ari uko arwaye kandi abona ko bitazakira we yagombaga kwiyakira akumva icyari cyo ko nawe ari umuntu kandi akeneye kubaho kuko niba nta zindi mbogamizi yari afite akaba atuye muri aka kagari nta umugendaho nta buyobozi bugira gutembera we yagombaga kumva ko agomba akeneye kubaho ubwo rero biba bisaba umuntu kwihangana y'u Rwanda leta yarakoze kuko yavuwe n'abasirikare bikomeye kuko jye namujyanye yapfuye nabo babikubwira kuko mu nyuma yo kumuvura ni nabo baducyuye baduhaye imodoka y'ibitaro n'umusirikare watuzanye tugeza mu rugo twinjiza mu nzu kugira ngo amenye neza ko ageze mu rugo noneho ikindi n'ubu uyu munsi ku munsi ibitaro bya Kanombe birahamagara ameze gute ese ararya ese aragenda ubona se bimeze biti ubona nta kibazo nta kibazo ni kwa kundi noneho afite ukuntu afite igisebe yakuye muri ICU akiri ku mugongo ejo naramubwiye nti ese ko cya gisebe ukigifite nkaba ndi kumva utari kumbwira ngo tujye kwa muganga bimeze bite ubwo yahise ambaza nimero za Dr Jerome akora ku bitaro bya Kanombe ndazimuha ubwo baravuganye uyu munsi ngiye kumva numva arambwiye ati witegure turi noneho turajya ku bitaro noneho mukanya namaze wese turajya ku bitaro sangahe arambwira ati mukanya ibyagumye ari mukanya kugeza n'isaha mu nyuma dokiteri yaje kumpamagara ntiyambona ntago nabashije gufata telefone kuko sinari nyiri iruhande nakubwiye ndagira ngo ambaze se turaza ryari ubwo ni ukuvuga ngo icyo ndi gutekereza mu gitondo ni ukumubwira tukajya ku bitaro bakareba uko icyo gisebe kimeze kugira ngo nanataha azagende gifite uko kimeze kugira ngo bitazabyara n'izindi ngaruka kuko ni igisebe kinini pe.